Asko Yesu. Hari igitondo cyubuga ingo. Icyo gitondo kizabagehebuje. Kizabamo igitaramo. Kizatarama ngonabera bose. Kizaba kiyobowe. Na Yesu. Nuwera. Indirimbo zizaririmbwa muri icyo gitondo. Iya Mose ni umwana w'intama. Hari igitondo cy'ubugingo. Icyo gitondo kizaba gihebuje. Kizabamo igitaramo. Kizatarama n'abera bose. Kizaba kiyobowe. Nuwera. Indirimbo zizaririmbwa muri icyo gitondo. Iya Mose ni umwana w'intama. Indirimbo zizaririmbwa muri icyo gitondo. Iya Mose ni umwana w'intama. Tuzaririmba, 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 Matsiko n'ubwuzu ukuzaba muri cyo gitondo Sabena na Yesu gambere Kwari zanesheje isi Abamote Abamote barize kwizera kwawe Nibabona Ndashira urukumbuzi Kwitamatsiko Kwitamatsiko Kuzaba muri cyo gitaramo Ndabona Yesu Ndabona Yesu bwa mbere Kwari zanesheje isi Nimuvuge ngo tugiye kubyina Nimuvuge ngo tugiye kubyina Yego Kandi ku mpamvu z'agakiza Agakiza katurokoye Mureke mbabwire Muyandi magambo tugiye gutambira Imana kuko Imana yaduhaye agakiza. Amen. Za muri Imana icyubahiro. Ahimbazwe Yesu. Nahimbazwe Yesu. Muri mjara vuze ngo ufurahi moyo wangu heri nyingi umepata. Sikitiko imekwisha Yesu ni wangu nami ni wangu. Amahoro mfite nyakesha maso ya Yesu. Ya gachiro Navuye muru wafugwe Ama horonfite Nyakesha Maraso ya Yesu Ya gachiro Navuye muru wafugwe Uvangumgiri vivazo fite Uvishira kahari ya kuruhandi Numara wishi mire kusaga kiza Mureka kiza karwane ni vivazo tufite Duhiman Hallelujah Hallelujah Yes ahimba Amen Duhiman Dore Mesa di Laris. Ambayi mshishimo. Umundi. Umundi. Umutsizi. Yambayi amahoro. Yambayi mshishimo. Umundi. Umutsizi. Yambayi amahoro. Yambayi mshishimo. Umundi. Umutsizi. Yambaye ibishimo Umutsinzi Igena n'umusenga mu gitondo iri jambo rimaze kumanuka rya gakiza Jewe naje nabi Naje nabyiteguye kubyina Mutima wambwiye ngo ubyine nonoho Ngo kubera ko Yesu yakugiriye neza Nibyo Mami mana yacu waduhaye agakiza kubuntu Mami mana yacu waduhaye agakiza kubuntu Ndababwira neza ijambo ry'Imana ravuga ngo tuzarokoka dute
ngo nitwirengagiza gakiza eh ngo kabanje kuvugwa n'umwami imana haleluya nirikavuga ngo gakiza karatwegereye ngo kuruta igihe twizereye turashima imana ko yaduhaye gakiza ako gakiza niko twiye kwishimira hanyuma imbaraga z'imana zigaragare muri wewe nutaha utahana gakiza k'imana wandikira abantu ku WhatsApp ubandikire gusa ngo agakiza k'imana karasohoye agakiza k'imana karasohoye mu bantu haleluya haleluya ahimbazwe yesu ngwe mutambuke hariya hari indi zina haleluya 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 urupfuru babaje igikombe kisharira nari ndizina yadukiza ibyaha nari ndizina musi y'ijuru najya kabona nari ndizina yadukiza ibyaha nari ndizina musi y'ijuru
chisa nukuri inanganeza ratibutse agakima imana shimwe ko twijije agakiza kima ako ako ndabakunze ba urukundo no nomba kunze za muri imana shubahiro hambula kore bayo sangile me krebi baba no bakobwa mwe muraho hagati muve mbamene ribanga nabandi bahungu ndiko mbona hari muve mu ntebe mureke wirika intebe izo ntebe zazicika muze hano hano muhagare hano hano muhagare hano hano gutya protokoli ragumiza icunge ako yemewe ni muzamu imana icubahiro ahimbazwe yesu ahimbazwe yesu dutibutse mu gitaramo Yeah.
Muhagara. Tupe. Muhagara paste. Tuye guse. Imana ihumuke shaba. Muri abakozi b'Imana. Agakiza katangiye gukora imirimo. Ahimbazwe Yesu. Angoleza me. Ahimba zungwa mi yes. Ahasiga yentabwe nge dufite kwa kubisobanura. Gusa iciza nuko. Agakiza k'Imana. Ndashimira Imana ko gatashe mu wanje. Imana iha. Zamuri Amen.